Amahoro abateze yombi Visible TV. Uyu ni umuhungu wanyu Sano, tugiye kugezwaho inkuru y'ihumure. N'aho imigezi yakuzura, imisozi igatemba, ndetse ibintu byose bigahinduka, umugambi w'Imana kuri we ntujya uhinduka na rimwe. Ndetse n'iyo abarozi bakwiteranya, abantu bakagambirira kukubuza umugambi wawe kugeraho, uzawugeraho kuko ari Imana yavuganye nawe. Yozefu bene se baramugurishije ngo barebe ko inzozi zizagerwaho, ariko igitangaje, Imana yasubije Yosefu yicara ku ntebe y'ubwami ndetse ayobora bene se. Burya nubwo abantu bagupangira, abantu bakavuga ko birangiye, ku Mana biba bitangiye. Ndetse nubwo ubona nta nzira, Imana niyo ifite inzira. Ku Nyanja Itukura, Abisirayeli barebaga inyuma, bakareba impande, bakabona baragoswe, barimbe, bakabona nta nzira, ariko Uwiteka yari afite inzira yabaciriye. Humura, nawe hari inzira Uwiteka yaguciriye. Nubwo ubona bikomeye, hari inzira y'Imana.